mfite musaza wanjye nduta ndusha nk'imyaka nk'icyenda. Njyewe ubu mfite 20 n'umwe. Nkaba narajyaga umunsi umwe koga, tukaba twarakinaga nk'abavandimwe ubundi. Nkaba najyaga koga uko naraje arandunguruka akambwira ati uri mwiza. Ti wampaye neza nakambwira utwenda akambwira wampaye neza. Akansanga mu cyumba naba ndi kwisiga akandeba. Akambwira ati shaho uri mwiza ngo uteye neza. Umunsi umwe mu rugo baza kugenda ahantu, mama ajya mu bukwe, icyo gihe amaze icyumweru ndabyibuka. Noneho muri icyo cyumweru papa yabaga mu kazi, yazaga nawe rimwe mu cyumweru. Noneho icyo gihe musaza wanjye turaguma mu rugo tunyine twari babiri, kuko mama yari ajyanye n'uwo muto n'umutonya n'umuto muri twebwe. Abandi ntago nabo bari bahari. Noneho icyo gihe turateka, icyo gihe ndabyuka ni nanjye watetse, icyo gihe twatetse inyama turarya pe twishimye nje nawe. Noneho icyo gihe njya kuryama, nambara imyenda icyo gihe y'ijoro araza mbonaje mu cyumba cyanjye, ndamubaza ati ese uje gukora iki? Ati ngo nje kukura. Namwe ati jya mu cyumba cyawe ufite aho urara. Noneho icyo gihe araza mbona azanye icyuma, mbona kimfatiyeho. Kukimfatiyeho ndamubaza ese uri mu biki, noneho wasaze? Arambwira ati munsi nta kintu tuvugana, tugomba kuma. Namaze se ndaguha iki ko nta kintu hano mfite? So icyo gihe mbona mfatiyeho icyuma, mbona atangiye gushaka kunkuramo imyenda, kimfatiraho ku izosi, baranyirukanye. Icyo gihe ndara hanze kwa nari umuntu ugira ubwoba. Icyo gihe ndibuka naraye ahantu munsi y'igiti cy'avoka, nubwo biza kurangira nyine mbonye bukeye nyine mva muri iyo kete ndagenda njya kwa masenge. Ngiye kwa masenge icyo gihe masenge aranyakira nyine ajyaho n'umwana uje kumusura. Noneho icyo gihe abakobwa banjyanye muri ako kabari, hari umugabo waje aransoma icyo gihe ndabyibuka. Nasohotse mvuze induru nararize, ndavuga ati ibi noneho ni biki ntangiye guhura nabyo. Nsubiyeyo nayo ibyabaye byarushijeho ibyo nabanje guhura nabyo mbere. Narahageze icyo gihe barambwira ngo ese uko twakwirukanye ngo ugarutse gukora iki? Ndababeshya ngo nje kubasura. Mwese ngo umuntu uje gusura ngo azana n'ibyo byose? Ntabwo ati oya, nuko nankaga kuzababangamira ndajya njye mbona icyo njye niryamiraho nta kibazo. Nacyo gihe nababwiye ati bambaje uzamara igihe kingana ute? Ndabwiye ati njye nzamara icyumweru. Ngo oke. Nticyashize mu gitondo bambaza ngo uragenda asanga. Ndavuga ati ntago ndagiraho njya, ntago umuntu kunyeza itike, ntago araye nyoherereze. Nyabwo atangiye abanuka ngo ndi indaya, ibitutsi byo mu cyaro nyine bikomeretse umuntu pe. Nawe natekereza ukuntu banuka n'uwo musaza wanjye ari aho ngaho wabikoze areba, kandi nawe ubwo bagafatanya ku buryo babaga bashaka no kunkubita bagafatanya nawe ari aho ngaho. Njye nibwo nahageze nk'uko nababwiye, ashaka ko turyamana nembanza kubyanga. Mbyanze icyo gihe arambwira ati nimba ubyanze tusohoka. Nibwo byarangiye mbyemeye. Hello people, nizere ko mumeze neza cyane. Welcome to Dream TV, tugaruka muri stories zitandukanye. Nitwa Patrick the Entertainer, wakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe. Uyu munsi none turi kumwe n'umwari abaje kutuganiriza kugira ngo abakunzi ba Dream TV bamenye kumenya ubuzima abantu babayemo n'ubuzima ki. Uyu munsi afite sura aje kubasangiza, uraza kumukurikirana umwumve neza, umve uko bimeze. Uraho neza? Muraho. Umeze mute? Tumeze neza. Watangira wibwira abadukurikiranye kuri Dream TV? Nitwa Mahora Delphine.
nkaba nturutse Butare nkaba nje kubaganiriza inkuru y'ubuzima bwanjye tukaba mu rugo turi abana twaravutse turi abana batanu ariko tukaba dusigaye turi abana batatu ikintu nje kubaganiriza ni inkuru yanjye na musaza wanjye nari mfite musaza wanjye undusha nk'imyaka nk'icyenda njyewe ubu mfite 20 n'umwe nkaba narajyaga umunsi umwe koga tukaba twarakinaga nk'abavandimwe ubundi nkaba najyaga koga uko naraje arandunguruka akambwira ati uri mwiza wampaye neza nakambwira utwenda akambwira wampaye neza akansanga mu cyumba naba ndi kwisiga akandeba akambwira ati shaho uri mwiza ngo uteye neza ibintu nk'ibyo nkumva ko ari musaza wanjye niyo nkumva ko nta kibazo nakambara nk'imyenda nkumva arashyigikiye akambwira ati wampaye neza umunsi umwe mu rugo baza kugenda ahantu mama ajya mu bukwe icyo gihe amaze icyumweru ndabyibuka noneho muri icyo cyumweru papa yabaga mu kazi yazaga nawe rimwe mu cyumweru noneho icyo gihe musaza wanjye turaguma mu rugo tunyine twari babiri kuko mama yari ajyanye n'uwo muto n'umutonya n'umuto muri twebwe abandi ntago nabo bari bahari noneho icyo gihe turateka icyo gihe ndabyuka ni nanjye watetse icyo gihe twatetse inyama turarya pe twishimye nje nawe noneho icyo gihe njya kuryama nambara imyenda icyo gihe y'ijoro araza mbona aje mu cyumba cyanjye ndamubaza ati ese uje gukora iki ati ngo nje kukura namwe ati jya mu cyumba cyawe ufite aho urara noneho icyo gihe araza mbona azanye icyuma mbona kimfatiyeho naho mu kukimfatiyeho ndamubaza ese uri mu biki noneho wasaze arambwira ati munsi nta kintu tuvugana tugomba kuma namaze se ndaguha iki ko nta kintu hano mfite so icyo gihe mbona mfatiyeho icyuma mbona atangiye gushaka kunkuramo imyenda kimfatiraho ku izosi numva twari mu rugo turi babiri twenyine cyangwa se uri mu biki wabaye iki sinakubwiye ngo uyu munsi ugomba kuma amaze se ndaguha iki akamwanga ngo tegereza uraje ubona icyo ugiye kuma nibwo afashe umwenda nari nararanye icyo gihe awucisha icyuma nawucishije icyuma mfatiraho icyuma ku izosi ashaka kunsambanya turabanza turanarwana yewe turarwana ariko nyine intege zakobwa umva ni nyiri n'umwana imyaka 9 yandushaga ni myinshi none icyo gihe birangira nyine tubikoze ariko nyine abikora ngiye nabishaka urumva ko muri make yari amote yaramfashe ku ngufu nawe yamfatiyeho n'icyuma akambwira ati nubivuga nzakwica icyo gihe nkira ubwoba akazi icyo gihe twamaze icyumweru turi twenyine yabona mu rugo nabahari akazaza nsambanya buri munsi akandi uko yazanaga n'icyuma akamfata buri gihe akambwira ati nubivuga nzakwica nkagira ubwoba bwo kubibwira mu rugo no mu rugo baza bakambaza se wabaye icyo Delphine nkavuga ati nacyo ni uko ndwaye gusa banjyana kwa muganga bakabura indwara nibwo byarangiye nyine ukwezi kurashira icyo gihe mbona simbonye imihango noneho nza kumenya ko nasamye noneho muri uko kubimenya bambajije ese ufite ikibazo nabwo nkabwa kubabwira mpaka igihe mbishiye ariko birangira babimenye no yari yarambwiye nimbivuga hari ahantu twari dutuye habi akambwira ati nimbivuga azanshyira mu mwobo no icyo gihe ntatinya kubivuga hari umwobo wari uhari yambwiraga ko azawunagamo noneho nabivuga
noneho na vuga ngo ngiye kubivuga akahita ndeba ikijisho nyine noneho birangira nyine nicecekeye mu rugo ne narabibabwira nyine no nyuma baza kubimenya ko ntwite mbibabwiye barambaza se ninda guteye inda twabaga twiciye muri saro umuryango wose bambaza nkaceceka namureba kandeba urujisho kambwa ati kwa yariya ntewe mu bwoba nkazanyica ukurumva n'ahantu yo kwa mpivuga nyine cyo gihe mu rugo ndabyibuka baranyirukanye icyo gihe ndara hanze kwa nari umuntu ugira ubwoba icyo gihe ndibuka naraye ahantu munsi y'igiti cyavuka sinigeze nsinzira sinki icyo gihe wabonye buke ariko nabaga mfite ubwoba icyo gihe no biza kurangira nyine mbonye bukeye nyine mva muri yo ketsinda agenda njya kwa masenge cyo kwa masenge cyo gihe ara masenge aranyakira nyine ajya ni umwana uje kumusura tagenda naho nahabaye cyo gihe nk'ukwezi ako no kazabica bambaza ufite icyo kibazo nabo nkanga kubabwira noneho nanze kubabwira ahamagara mama bahamagaye mama za kumubwira ibintu byose ukuntu bimeze ambwira ati nta guhubwo nari nzi ko ari aho ngaho noneho birangiye masengeza ko mama gamu isaka arambwira ngo shaka kumvira aho ngaho ko namaze kumenya ibyawe ngo sanga ngabo bagabo baguteye inda ariko babimbwa nakibuka ko ari musaza wanjye nakibuka ko nta n'uruhare nabigize aho yamfatiye cyangwa ati nimbibwira umuryango ntabwo uri bubyumve natekereza ukuntu yambwiye ati nibivuga azanyica azakira mu mwobo wari uri aho ngaho nabwo nkumva ni ikindi kibazo so icyo gihe biza kurangira nabwo icyo gihe kw'amasenge baranyirukanye ndara hanze nk'iminsi ibiri hari umuntu w'inshuti yanjye icyo gihe yaje kumpamagara arambwira ati nakuboneye akazi tambwa ati tingaho ndangira nawe ntago yari azi ko ntwite nyine mbinda yari maze kugira amezi abiri noneho birangiye nawe tuza kuganira nyine ndi kuza kubura na fone nari mfite naratiraga ariko nimero nari mfite ku gapapuro noneho birangiye nza kugenda mu kazi nonje tugeze Nyabugogo ndabyuka bwa rugambe nari ngeze muri Kigali tugeze Nyabugogo rambaza se Delphine ko ndeba wahindutse wabaye iki nambwa ati oya nta kibazo nuko ubuzima bwo mu cyaro ati none se ko nzi ko mu rugo wanyu mwifashije ko nta kintu mubura ufite icye kibazo ndabimubwira nawe mukubi mubwira yarambwiye ati okay hangane nakundi uraje ujye mu kazi yambwiye ati cano njye kukuzanira ji nawe yaragiye icyo gihe ntago yagarutse maze kumubwira ibyanjye muri uku kugenda ndakomeza ndicara aho yansize ntegereza ko haza umuntu ndaheba icyo gihe ndabyibuka naraye Nyabugogo ndara Nyabugogo paka mu gitondo nanone bukeye ndavuga ati wenda wasanga bamufashe reka ntintirire hano kumva bwa rwa mbere ngeze muri Kigali n'ahandi hantu narinze noneho ndakomeza ndamurintira hacemo undi munsi ndabyuka mu rwone nakuye amafaranga 500 naragiye ngura icyo gihe udukeke nitwa icyo gihe narariye navuze ati ndashobora kutaza cyangwa akaza mu kimwe nonaga bicanze mwati kandi mu rugo baranyirukanye kwa masenge baranyirukanye urumva na hano ifite fatira noneho icyo gihe birangiye ndakomeza mbaho ngaho haza kuza umuntu w'umugabo noneho umugabo arambwira ngo bite ndavuga ni byiza amakuru ni meza tese ko maze iminsi nkubona wicaye aha ngaha ufite icyo kibazo mubwira uko byangendekeye arambwiye ati hangane icyo gihe yansigiye na amafaranga icyo gihe 2000 umugabo arambwiye ati shaka rero ikintu urya wenda umuntu aragaruka
ndakomeza koko mbikora uko abimbwaye ko ngazantempera aho ngaho ubwo ari umunsi wa kabiri noneho umunsi wa gatatu nibwo natangiye kuvuga ngo ngiye gushaka ibintu by'akazi nkazaza njye ahantu nkasaba akazi bakambwira turi umwana n'akazi washobora aho ngiye turi umwana nanone subira kwicara hahandi nibwo icyo gihe haje gushira igihe muri iyo minsi wa mugabo nanone araza nsanga hahandi mugambaza ati na n'ubu ndambwira ati yego ngoke ngo noneho ngo nayandi mahitamo ngufite ngo ugiye gutangira ubundi buzima bushyashya nyine ntiyambwira ati ese mbikore gutanu hose ndi kujya kubera kumbwira ko ndi umwana bigenze gute icyo gihe arambwira ngo rero ngo ubu uzashaka bakavuga ngo bagenzi bawe ngo wenda ngo mwamuziranye mukabana mwate se ko nta nshuti z'abakobwa mfite Kigali karugambe ngezemo urajya mbigenze gute mwangu ino ngo njye kugucumbikira ijoro rimwe ngo wenda umuntu agushakire itike usubire mu rugo ndamubwira ati nta kibazo icyo gihe twaragiye umugabo mpageze nawe mbona atangiye kunyataka noneho amaze kunyataka ashaka ko turyamana mbanza kwanga arambwira ati ni nabyemera aransohora noneho mbona nandi mahitamo icyo gihe twararyamanye ahabaye icyumweru tuhaga aho hantu njye nawe nyine ariko yaragendaga nyine njye nkasigara agasigara namfungiranye kuyo ntazajya ikintu cye ngo ntware urumva nibwo njye muri Kigali bwa mbere wenda ari n'ibindi yari gukeka nayo icyo gihe arambwira uwo mugabo ngo ikintu njye nagufatiye umwanzuro njye gushakira ahantu uba nguha amafaranga ushaka ikintu ukora tuhitumvira mu buzima noneho icyo gihe ndambwira ati nta kibazo yabyuka icyo gihe yankodeshereje inzu ya shamburete angura n'akamatera kano gatonya ka sepure gato kaho kaziyo icyo gihe arahanjyana ahantu yankodeshereje arambwira ati kwitumvira mu buzima utazanye utekereza inzira iza hariya ndamubwira ati nta kibazo icyo gihe ndamubwira yampaye 200,000 mwe n'ubwa mbere nari nyafashe nta n'ubwo nari nzi amafaranga ni 500,000 ukuntu bisa icyo gihe pe yaramfashije n'aho ari ndamushimira noneho icyo gihe nza guhura nyine n'ubuzima bwo muri kigo mva ntabwo nari mamenyereye nashatse koko ikintu nkora sandangura utwo tuneke ubwo niko indi iri kugenda nyine kuri kurikura ndangura imineke utuntu tw'uturonji utuntu nk'utwo nyine twa make ariko urumva nibwo nari ntangiye ubuzima bushyashya bwanjye njyenyine nari njyenyine urumva yanguriye matera ngura n'iki ashakira n'inzu yo kubamo ibindi byose narabyishakiye icyo gihe ariko nabwo nahuye n'ubuzima hano muri Kigali nahuye n'ubuzima muri Kigali barayivuga nkajya ukongera numvaga Kigali ari ahantu heza heza ariko ariko icyo gihe mura n'ubuzima ntwite nta muntu ufite nta bantu urayo imazi igihe kirangiye aho mu gipangu nabaga umugabo uko yabisabye nyine niko nabikoze noneho igihe kigeze nyine hari abakobwa babaga muri icyo gipangu nyine tugenda tumenyana ariko abo bakobwa nabo bakaba bafite akazi kabo nyine bakora akazi k'ijoro bakambwira ati bagiye mu kazi nimugoroba banze se mukora akahe kazi ngo nubishaka uzaze tukwereke njye nkazangira amatsiko y'akazi bakora ko nakwibuka ko njye ntwite nanakuriwe nkumva ni ikibazo noneho icyo gihe birangiye igihe cyo kubyara cyarageze abakobwa baranjyana kwa muganga baramfasha pe ndanabashimira bari abakobwa babiri n'ubu ngubu nizo nshuti ifite icyo gihe ndagenda njya kubyara cyari umwana w'umukobwa rwose baranishima barampemba ubundi nk'aho ari bo bavandimwe nari mfite aho igihe kigeze maze kubyara nibwo natangiye ubundi buzima ubundi bushyashya numva nari mbaye umumama
ubuzima bugoye nabwo banza guca muva kubana n'abantu mu gipangu wari wenyine wabaga bigendeye kabura n'umuntu gutuma amazi ibintu nk'ibyo nyine umva nari nkiri mutonya mfite imyaka 17 umva biranshanga ariko byumva uburyo na n'ubu ngiye mbitekereje iki kigano n'ubwa mbere ngiye kugitanga pe iyo mbitekereje mba numva mfite agahinda kenshi icyo gihe ndi umukobwa twarabanye hari ukuntu ngo umubyeyi ngo ava ku kiriri nkiva ku kiriri barambwiye ati ngwino tukwerekane utujyana nawe se umwana ngo umwana ngo uramusiga mu nzu wenyine ngo turi ntabwo uri butinde ngo uze ngo nkwereke ahantu turi bujye yego ndababwira toke nimba muzi ko budatinda nta kibazo tugende twaragiye icyo gihe banjyana ahantu mu kabari bwari ubwa mbere mvuze ngo ngeze mu kabari ngeze ahantu mu kimaso ubundi muri make n'ubwa mbere nari mbibonye ariko nabwo ati ubu nzajya mu rugo uko mbona bicanze abakobwa akambwira ati ese uzajya mu rugo gukora iki ko bakwirukanye ati ni twebwe ufite twenyine nitwe tugomba kugufasha ubwo niko kandi mu bucyanka hajya gucuruza iki ya mineke narangwe muri ya mafaranga nyine nako naguzemo imyenda y'umwana amafaranga nyine agenda ashira gake gake narumva icyo gihe narahombye ibintu ntayaryagamo nkagurira umwana uwo mwenda ibintu nk'ibyo byose nyine noneho icyo gihe abakobwa banjyanye muri ako kabari hari umugabo waje aransoma icyo gihe ndabyibuka nasohotse mvuze induru nararize ndavuga ati ibi noneho nibiki ntangiye guhura nabyo ndavuga ati se ibu nibwo buzima ngiye gucamo abakobwa icyo gihe kwa nanze ibyo bari banjyanyemo banze kumvugisha namaze icyumweru baranze kumvugisha umva babaga twabaga mu gipangu kimwe hari abakobwa bari batatu urumva nge nari narabaye umumama tuba gusa mu gipangu kimwe icyo gihe birarangira barambwira ati nimba utemeye ko tuzatujyana nijoro ntabwo tukiri inshuti yawe nkabona ya mafaranga wa mugabo yamaye arashize nkavuga ati ninsubira mu rugo barahita bantangira kumbaza papa w'umwana ninde nkavuga ati nimbivuga wa muhungu azana muri wa mwobo yavuze cyangwa nyicane n'umwana wanjye nkabona nkumva undi muri macya birancanze ku buryo nagiye ndananuka ariko mva ku biro 60 njya ku biro 39 icyo gihe mfite n'uwo mwana noneho birarangira mba muri ubwo buzima ariko abakobwa nyine birangira tukazaba tujyana nyine nijoro mukajyana he tukajyana mu kazi k'ijoro bakoraga nyine bakoraga iki baricuruzaga turagenda nyine nanjye banyinjizamo uko nguko ntako njyewe ntago nabikoraga ariko nishimye ko hari kujya umwana wanjye abeho mbashe no kwishyura iyo nzu kumva imbu umuntu yanyishyuriye amezi 2 umwana narabyaye umwana urumva arimo aragenda akura ubwo buzima ngenda mbucamo bubamo imyaka 2 bubamo imyaka 2 ubwo napfuye hano muri Kigali nsubira mu cyaro mfite imyaka 19 noneho mva hano muri Kigali mbonye biri kuncanga ngiye nkabona ubwo buzima simbwishimiye aho ngatundi ko mfite umuryango ko nzi ko ntacyaha nakoze ubundi ndi kwishinja iki icyo gihe nakoze njye urwanjye aba bakobwa badahari ndagenda icyo gihe mu rugo ese wenda gatoya kuri abo bakobwa uvuze ko bwa mbere kujyana mu kabari umuntu yagusomye ukabona ati ibi ni ibikimuye nabyo none ubwa mbere mutangiye kwicuruza umunsi wa mbere warabishoboye niba baragusomaga ukumva ni ibintu byatari kuri uwo munsi wa mbere ugiye kwicuruza byari bimeze bite umunsi wa mbere ni ibintu byari bigoye pe byari bigoye cyane ubundi ko ari nko sunakubwa gute ni ibintu byari bigoye ko njye n'uwo muntu icyo gihe
naramubwiye ati rwose ibintu ntago ngiye mpizi bari kunzanamo ati none ngo ntago uri indaya ubwo wasubiza iki narashinyirije nyine funga amaso ndamureka kure ibyo aho kabiranje amereza amafaranga icyo gihe mpita nsubira mu rugo nabwo ngenda wakobwa n'ababwiye byabaye nk'icyumweru ubundi nitwarwa icyo gihe uwa mbere yamaye ibihumbi bitanu yamaye bitanu icyo gihe ntagenda mu rugo nyine numva ko mbonye n'amafaranga menshi nkajya ngenda nyabika ariko nyine ko nguramo umwana umwenda ko naguraga umwe uyu munsi hacamo ukwezi nkagura kandi ibintu nk'ibyo nyine bishoboka bitonya by'umwana kandi nanjye niko nabaga nkeneye kwigurira urumva ahantu ibintu bari banyinjijemo byasaga kwambara kandi ukambara neza ukajya muri salo ibintu nk'ibyo ukishyaho fureshere so icyo gihe birangiye nibwo nabonye ngiye ntari kubishobora rwose nsubira mu cyaro nsubiyeyo nayo ibyabaye byarushijeho ibyo nabanje guhura nabyo mbere narahageze icyo gihe barambwira mbese nkuko twakwirukanye ngo ugarutse gukora iki ndababeshya ngo nje kubasura mbese ngo umuntu uje gusura ngo azana n'ibye byose ntabwo ati oya ni uko nangaga kuzababangamira ndajya njye mbona icyo njye niryamiraho nta kibazo nacyo gihe naho nababwiye ati bambaje uzamara igihe kingana ute ndabwa ati njye nzamara icyumweru ngo ke nticyashize mu gitondo bambaza ngo uragenda asanga ndababwiye ati ntago ndagira aho njya ntago umuntu ari kunyeza itike ntago araye nyoherereze nyine ugatangira banuka ngo ndi indaya ibitutsi byo mu cyaro nyine bikomeretse umuntu pe nawe natekereza ukuntu banuka n'uwo musaza wanjye ari aho ngaho wabikoze areba kandi nawe ubwo bagafatanya ku buryo babaga bashaka no kunkubita bagafatanya nawe ari aho ngaho icyo gihe byararangiye bakomeza abanshya gitutu barakinshya babashyishyiraho ngo mbabwire ngo uwanteye inda noneho nkavuga ati ngewe n'ubu ntabwo muzi ko ya n'ubu ngubu yari akibimbwira kujyana n'ubu ngubu ajya abimbwira barambaza ati ni indi gusa umwana bakagenda bagira ute bamukunda ariko muri uko kumukunda urumva si bose bamwe bakazanamo ibintu by'inyuro kurumva umwana ubu ngubu agiye kugira ubu ngubu afite imyaka itatu amaze kumenya ubwenge nawe bamubwira nabi akazatangira akaza akaramwa ese ubaye iki akambwira ngo baramututse bamubwiye ukunuku umva bakabimbwa nanjye nkumva birambabaje cyane icyo gihe bamubwira ati impamvu bamubwira gutya wenda nuko bambona hano wenda nuko mbona iruhande rwabo icyo gihe nibwo nafashe umwanzuro muri uyu mwaka avuga ati reka ngenze muri Kigali inze nshaka akazi njye kureba ba bakobwa nshaka akandi kazi nsubiremo noneho nzajya kureba umwana ndebe uko bimeze ngenda batabizi icyo gihe nabwo ejo ndi muri kuno kwa gatatu nibwo nagiyeyo ariko ngenda mvuga ati ngiye kubabwira papa w'umwana n'ubundi ntacyo ndi kuramira umwana ntago azaba hatazi se buri gihe bicara bamucyurira bamucyura ngo ntazi se bamuvuga ibintu bishoboka nyine bibi byakangiza umuntu icyo gihe birarangira ngenda mu cyaro nagiye ngiye kuvuga uwo musaza ngiye twarabanje turarwana kuko nari namubwiye ko ngiye kuvuga ukuri turarwana ntabwo icyo gihe nabwo mu rugo bari bahari noneho mama icyo gihe yari avuye guhinga ndabyibuka aza asanga turi kurwana arambaza muri gufiki byose mpita mbishyira hanze mbishyize hanze icyo yahise agenda agiye yamaze icyumweru icyo gihe bamubeshya ko icyo gihe nagiye aje ariko bahise babigenda nahise ngiye nabivuze nabanje no kuvugira ute nabanje ngiye guca mu bayobozi mu rugo batabizi nanjye ngenda ku kagari mvuga ikibazo cyanjye buri kimwe cyose ndakivuga baranyandikira icyo gihe kuko icyo gihe yaje yisanga mu maboko ya polisi icyo gihe
ko niramaze kuvuga kuri mvuga buryo ntenda buryo ubuzima naciye ibintu byose nyine ndabivuga kandi bavuga ngo papa mwana arahari ko yavuga ngo azanyica kandi mu kuvuga ibyo bintu ngo umuntu azakwica nkiri umwana urumva na gafite ubwoba kabona nabundi bushobozi mfite bwo mundi byabaga byarenze njye bushobozi bwanjye n'intege zanjye pe kuko nari umwana pe icyo gihe mpivuze nibwo bahise bamujyana kumufunga bashize amezi abiri bamufunze usanga ndatugarutse nyuma ho gatoya arumva n'inkuru bibabaje ukuntu tugaruke nyuma ho gatoya musaza wawe atangira bwa mbere kugufata watubwiye ko byageze aho bikajya biba hafi ya buri munsi yabaga yasinze yabaga ameza tubundi yazaga bihereye he yabaga yagiye urumva nabaga kuko byabaye icyumweru mu rugo ntago babaga bari bahari bari barakenye nyine mu bukwe nabonaga ameze yaragendaga ubundi agasanga natetse akaza tukarya petu twishimye nta kibazo ariko nkabona yanyweye nk'ibintu nimba byabaga ari bimoki yabaga yanyweye cyangwa ibyo byabwenge nk'ibyo byose sinzi uko njye nabonaga uko yabaga yagiye ntago ariko yasaga ameze nabonaga ari uwundi muntu ubundi udasanzwe bikaba umunsi umwe bikaba bibiri bikaba bitatu icyatuma guta atinyuka ngo bibwire ababyeyi kandi nyuma waraje gutinyuka cyari iki icyatumaga namubwira urumva nari nyiri umwana imyaka ibiri yaciyemo ni myinshi kuko n'ubuzima umuntu amaze kumenya icyo gihe yarambwiraga ngo uzabivuga ngo nzakwica kandi n'upfa uzagenda utabyaye kandi n'inkwica hari icyobo cyari gihari yambwira ati cya cyobo nzagikunagamo ubundi nkusikeho n'amazi ashyushye naho nabyumva nkumva ngiye mfite ubwoba nkabona n'ahantu nahera mbibwira ababyeyi ko yarambwiye ko azanyica hanyuma ugeze i Kigali muri bwa buzima bukakaye wa musaza mwaryamanye yaguhaye amafaranga utubwiye ko wahamaze iminsi akajya asiga gufungiranye umusaza we ni wa wundi mwe mwarahuye wagusangaga handi w'abaguri n'uwundi mbese wa musaza tubwiye mwamaranye iminsi hafi ibiri wajyaga gufungirana ni umwe wagusangaga handi w'abaguri n'undi wajemo oya ni wa wundi wundi wo guhaye ibihumbi bibiri noneho aho gusanga gusaba ko mujyana byari bimeze bite yari abihereyeho ubundi ko yajyaga gufasha ariko akahakurekera nyine yaraje arambaza se bimeze gute nyine byose ndabimubwira pe mubwira ko nanatwite mu kibazo ko kirumva inda yari kiri ntoya ntabwo yagaragaraga arambwira ati rero nimba twite ngwino tujyane mu rugo ugende uharare ijoro rimwe ubundi umuntu azagushakira itike usubire mu rugo arambwira ati nta kibazo njye nibwo nahageze nk'uko nababwiye ashaka ko turyamana nembanza kubyanga mbyanze icyo gihe arambwira ati nimba byanze tusohoka nibwo byarangiye mbyemeye turaryamana icyo gihe nibwo bwaciye ajya ku kazi mbyutse kuko njye nabyutse we yagiye agasiga afunze nasanga yafunze nyine ibyo kurya urumva icyo gihe yari yatetse niwe wanatetse cyukurya umva byari bihari byari byaraye ibyo nyine nari nkaho habona gaze nkavuga tese iki ni igihe ko numva ntayo narinze nkavuga ati iki ni igihe ariko tugarutse nyuma ho gatoya watubwiye ko ukwezi kwaciyeho ukabura imihango nyuma yo kuryamanye na musaza wawe musaza wawe ukibura imihango wamubwiye uti wane ushobora kuba waraneye inda wigeze ubimubwira yabimenye ari uko n'ababyeyi babimenye byarenze gute oya uwo munsi mubwira ko umunsi mbura imihango kuko mbatekaga mu rugo ibiryo nkumva bimeze ukuntu nkumva ntibiryoshye nkumva birabishye nkagira isesemi nkakunda nkaba ndi umuntu uryama cyane nkusinzira ku buryo basaga kumbyutsa nyine mu rugo akambaza ikibazo mfite hanyuma ndamubwira ati ese ko numvise bajya bavuga ngo umugore utwite ngo wajya asinzira cyane kandi nanjye akaba ari byo bimbaho yahise ambwira ati ndakwiyamye ahubwo n'iryo jambo ntabwo nshaka kuryumva mu matwi yanjye ariko musaza wakubwiye ngo mve imbere
Ndabwo ate se kandi ari we ndi kubibwira icyo genda byo kuyankubise n'urushye ndi kwimubwira. Ntagenda. Mu rugo bamaze kugenda arambira tumva ngo kanibeshya ahubwo. Iryo jambo karitungutse. Nzahita nkwica. Kandi arimbwiraga nako hano mfatiye icyuma. Nibwo rona tuje. Mu rugo niko nyine mu rugo mpibabwiye nawe vuba ntago bari babinzi. Nabo ntago bari babinzi. Hanyuma wageze Kigali babakobwa babashuti bayo kujya kujyana mu rugo umwuga wo kwicuruza ukabikora nyine wumva utabishaka ariko waje kubimaramo igihe kingana iki wakuyemo amafaranga. Icyo gihe. Icyo gihe urumva nagendaga akarume bitanu umico uwamesha abaga ari icumi ubundi yamaga. N'icyo gihe ko bayamaye icyo gihe nagiye mu rugo icyo gihe ndabyibuka mfite ibihumbi mirongo itatu. Nakorera uko barayamaga nyine nkavuga reka neke ndye neza basi niyo ndore ndebe ko nsubira mu rugo narabaye umuntu. Narayahahishaga nkarya nyine ko nta kindi. Wa mwana wasangaga atarize kuko wagamuse mu nzu yonyine. Hari igihe yasangaga yarize wumva aramaze kugira acaka njye akambakamba amusanga imbere y'umuryango yarize. Aka yarize nyine agaceceka akaryama imbere y'umuryango. Kurumva njye nagenda nkubita agatima ku mwana niyo nabonaga umwere byarangiraga mpita ncaho. Okay, turimo turagana ku musozo rero. Nyuma yo guca muri ubwo buzima bwose busa nawe bukakaye ubu uyu munsi none Delphine abayeho gute wa mwana we bite. So uburyo mbayeho navuye mu cyaro ejo bundi hacemo nk'ukwezi mvuyeyo n'ubundi. Kuvayo nabwo nuko mbana n'undi mu mama hari umama tubana ariwe naje akanshya kuko mama nawe twari duturanye. Ubuna ubuzima mbayemo urumva n'ubuzima bugoye kubana n'umuntu ni akazi ufite kandi nawe afite abana bayitaho. Urumva muri bake yavuze tekanze nshaka ubundi buzima mba nashaka akazi ko mu rugo kujya mbashe kubona uko dufaranga nza n'umwana wanjye ko ndabizi ubuzima ari guca mu pinda ndabizi ko butoroshye nabwo ari zanyura bamubwira nk'uko nabisize bimeze kwirwa bamubwira ngo nasengwazi ibintu nk'ibyo. Urumva ni ibintu bibabaje ku mwana muto w'imyaka itatu niyo mpamvu naje gushaka ubundi buzima nyine kugira ndebe ko nakunya nkafatisha nkazana umwana wanjye. Ntabwo byoroshye. Dusoze rero niki kiri ku mutima wabwira abantu cyangwa wabasaba kugira ngo dusoze. Njye kintu nasaba wenda abakobwa bagenzi banjye nawe ndabizi ko wenda ari abaca mu bintu nk'ibi ngibi mahura nk'ihohoterwa n'iryo nahuye naryo. Njye kintu nabashishikariza ni uko bibabayeho nabo bazaza bihutira kubibwira ubuyobozi kuko haje ubuyobozi bugomba kubarenganura. Nta mpamvu ko umuntu yakwica agahohoterwa agacece ku muntu akamutera ubwoba ngo bazamwica cyangwa bazamukora ikindi kintu. Oya bajye batinyuka babibwire ubuyobozi nyine. Wakoze cyane kutuganiriza. Ubu namwe murakoze. Wakoze cyane kurikirana Dream TV nitwa Patrick yitwa Kenny ni wowe uri kuri kamera abahaye amashusho meza cyane. Reka dusubire mu biganiro byacu bitaba amahoro y'Imana bari namwe.